ikindi nuko polisi yasize imbaraga zikomeye cyane mu bintu bijyanye no operation z'uko babivuze hirya no hino mu tubari, gukora inama n'abacuruza inzoga kugira ngo bakangurire ibintu bijyanye no kwirinda guha abana ibisindisha batari bageza imyaka y'ubukure. Murakoze cyane. Icya mbere nagira ngo mbashimire nyine nk'uko batangiye ubwitabire bwanyu. Byari ngombwa yuko tubagezaho isura y'umutekano uko yifashe nk'uko commissioner uhagarariye Department of Operation Public Order yabivuze. Umutekano muri rusange mu gihugu wari neza cyangwa wari wifashe neza, ariko hari ibintu by'ibyaha bagiye bagaragaza bijyanye n'ibiyobyabwenge. Ndagira ngo mbabwire ko muri uyu mwaka ushize polisi muri ibikorwa byayo bitandukanye yashoboye kwangiza ibiyobyabwenge byinshi bitandukanye, ariko navuga nk'amayinite 359,800 arenga byangijwe mu gihugu hose kuri Kigali bifatwa byinjira hirya no hino mu gihugu. Ibindi byaha bagiye bavuga ibyaha by'ubujura, harimo abasuspect cyangwa se bakekwaho ubujura bagera muri 76 bafashwe, barimo abantu bari baribye kompiyuta zikoreshwa mu mashuri, ziriya mudasobwa 366 zikoreshwa n'abana mu mashuri. Ikindi ni uko polisi yasize imbaraga zikomeye cyane mu bintu bijyanye no operation z'uko babivuze hirya no hino mu tubari, gukora inama n'abacuruza inzoga kugira ngo bakangurire ibintu bijyanye no kwirinda guha abana ibisindisha batari bageza imyaka y'ubukure cyangwa se kujya mu tubyiniro, gushyira ibyapa hirya no hino hatandukanye biranga cyangwa se biburira bitanga ubwo butumwa. Ni ikintu gikomeye cyane kuko iyo polisi ishobora kuba yabivuga ariko babigifitemo uruhare hirya no hino aho bacuruza inzoga, aho polisi itari babikore, kiba ari ikibazo gikomeye cyane, nabyo twabonye ko birimo gutanga umusaruro. Ikindi ni uko nk'uko umuyobozi wa traffic police abivuze, iyo biriya trend y'impanuka, ibintu nyamukuru bitera impanuka njyana cyangwa se zihitana abantu byagaragaye yuko byibuze byagabanutseho hafi 42% impanuka zakabamo abantu benshi cyangwa se zitewe n'umuvuduko cyangwa no gutwara ikinyabiziga wongera ibisindisha, ndetse n'ibintu bijyanye no kugira abaturage b'abanyamuvuduko kugira ngo bagenzure neza abantu baducomokora. Ariko noneho n'iki kintu kijyanye n'ikoranabuhanga y'uburyo Rwanda National Police irimo kugenzura hirya no hino za kamera n'umushinga, ndetse gutanga serivisi zijyanye na control technique cyangwa se ubuziranenge bw'ibinyabiziga aho kugenda mu muhanda, ariko nanone kuzagura muri uyu mwaka hari izindi zafungurwa gutanga urugero nk'iyahuye. Muri uyu mwaka w'2020 turasabwa byinshi dufatanyije kugira ngo mu by'ukuri tugere ku nshingano zacu zo kubungabunga umutekano, birimo gufatanya n'abafatanyabikorwa dusanzwe dukorana, hari mu nzego z'umutekano cyangwa se n'abandi dusanzwe dukorana mu bukangurambaga, ariko cyane cyane noneho nko ku rwego rwanyu rw'abanyamakuru. Rwanda National Police igiye gutangiza ubukangurambaga bwitwa Rengera Umwana. Rengera Umwana ni kampeni cyangwa se ubukangurambaga bugiye gutangira muri uyu mwaka w'2020. Tukaba turimo gukora inama zitandukanye n'abafatanyabikorwa batandukanye kugira ngo twigire hamwe uburyo bwatangirwa cyangwa se twabutangiza, ariko noneho n'indi miryango yindi ifite inshingano zabo kurengera abandi. Ubwo bukangurambaga rero bugiye kuzashyirwa mu bikorwa cyangwa kuzakorwa bufatanye iruhande rwa Giramahoro ntabwo iragaragara, ubwo turimo kubitekereza n'uko umunsi twabutangije tuzabahamagara tukawutangiza kandi tugakomeza, kandi turabizeza ko ntabwo tuzakoma mu makuru Giramahoro.
ikindi ni uko duteganya Rwanda National Police iteganya kongera n'ikoranabuhanga mu mitangire ya serivisi kugira ngo commission arabivuze harateganywa yuko ibi bizamini cyangwa se bya provisoire bizakorwa bigiye gukorwa mu turere hirya no hino ndetse hari site zitandukanye zirenga 10 zizafungurwa mu gihugu hose kugira ngo abaturarwanda bose baze bajye bagera aho bari niba nibeshye mu 18 icyo gihe nazo mu gihe tugiye kudutangiza muri ntangiriro y'umwaka tuzababwira aho abanyarwanda hirya no hino ushatse kugenda gukora ikizamini agenda isari yose umunota we wose niba nta mugenzi we asanze yiyandikishije ajya muri iyo centre agakora amanota yakajyana cyangwa se akataha iyo mwasanze aramutegereza bituba kuri computer zaba zihari ubwo ngubwo iyo gahunda nayo tuzabahamagara mu gihe tuzaba tugiye kubitangiza. Ikindi ni ukongera n'imizi kamena nk'uko yanabivuze ibyo ni gahunda ikomeye cyane ku buryo harimo ahantu n'ubundi haba tuzi ko haba impanuka hazaba hari abapolisi cyangwa izo kamera kugira ngo byibuze zirushe kugira ngo zikontorore cyangwa se zigenzure umuvuduko w'ibinyabiziga bigendera muri ako gace. Ikindi gikomeye cyane rero ni ugukaza ubufatanye n'abaturage. Ntabwo dushobora kugera kuri ibi byose byaba ibyo mwumvishije byaba bijyanye n'umutekano ziriya event cyangwa se biriya bintu inama n'ibindi byose biba byaragiye biba ni ikimenyetso cy'umutekano kubera ko utanahari ntabwo bishobora kuba kubera muri iki gihugu. Zaba ari izo nama mpuzamahanga zaba ari izo zindi zose cyangwa se n'ibintu bijyanye n'ibikorwa by'abaturage bisanzwe muri rusange, ibyo umutekano utari mu gihugu ntabwo bishobora kuba bitegurwe cyangwa se bigende neza. Tuzakaza rero ingamba zitandukanye cyane zo gukorana n'abaturage n'izindi nzego z'umutekano, cyane cyane ugutanga amakuru binyuze mu mikorere yacu dusanzwe n'abaturage muri rusange yitwa community policing, aho ijisho ry'umuturage naryo rishobora kuba ajya gucungira umutekano bagatanga amakuru kuri polisi ahantu hatandukanye. Mu gusoza rero ndagira ngo tubashimire ku izina ry'umuyobozi mukuru wa polisi, ariko tubasaba yuko tubizeza kandi tubasaba ubufatanye mu minsi iri imbere muri izo kampeni zose tubabwiye. Hari iyo twari dusanga mu Yarengera Amahoro, ariko hari n'indi tuzatangiza tuzabatumiramo Yarengera Umwana ndetse n'ibindi bikorwa byose bitandukanye bijyanye no gukingura cyangwa se gufungura ku mugaragaro serivisi zaba zitangwa na polisi ukurikije cyangwa se ukoresheje ikoranabuhanga. Murakoze cyane.